Cyane ni nyampinga nawe kandi wakoze ibikorwa by'indashyikirwa. Kwegukana ikamba si ikintu. Iyo utwaye ikamba biba ari igisobanuro gikomeye cy'akazi uba wakoze no guhiga abandi, kandi ngo uguhiga ubutwari muratabarana. Nyuma rero yo guhiga abandi bakobwa bose benshi, akaza no gutwara ikamba nka nyampinga w'u Rwanda, akaboneka mu bakobwa tuzi kugeza ubu bafite iri kamba, ni intambwe ikomeye kuri we, ni ishema rikomeye kuri we kandi ni ishema rikomeye ku babyeyi bamwibarutse. Ubu rero nabonye uyu munsi nawe yateye iteka umubyeyi we, papa we. Adufashe adushakire utwo dufoto. Nabonye yateye iteka umubyeyi we, papa we umubyara, wahawe ikiruhuko cyo kujya mu zabukuru, akaba yari asanzwe ari mu ngabo z'igihugu muri Polisi y'u Rwanda. Ubu rero ari mu bakomeye bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru, nk'uko nanone mbona n'itangazo rya polisi ribivuga, rikaba rigaragaza ko abapolisi bagera kuri 74 bose bashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru, bakaba barimo n'abakomiseri bakomeye kandi bakurikira, barimo na Francis Muheto, ubwo ni papa we, hakaza na Sam Rumanzi. Aba ngaba nibo nabo basezerewe, bakaba bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Nabonye rero mu butumwa bwe kandi bwuzuye ibyishimo, Miss Muheto yifurije papa we kugira ishya n'ihirwe muri uru rugendo rushya atangiye rw'ubusaza, kandi anamushimira rwose ibikorwa bye. Natwe ni ukuboneraho tukamushimira. Tuzi neza inzego z'ingabo ko ziba zikora, ni umusanzu rero ukomeye aba yaratanze kandi mwiza ku gihugu, ku buryo kujya mu kiruhuko cy'izabukuru ni agaciro gakomeye cyane, ni agaciro gakomeye cyane. Ababereye akarorero abandi bakiri muri uwo murimo kandi akabereka ko kuwusoza neza ari ukuwusoza kigabo. Asoje rero izo nshingano zose yabayemo mu gihe yari amaze neza, akaba agiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Ni nayo mpamvu Miss Muheto umwana we nawe yamwifurije kugira rwose urwo rugendo ruzima, amwifuriza kugira icyo kiruhuko cyiza, akaba ari urugendo twavuga ko watangiye rw'ubuzima busanzwe, nk'umusaza wakoze ibikorwa byiza byo kuba umwe mu bantu bafatiye runini cyane mu guhatana no guharanira ko umutekano w'Abanyarwanda ukomeza kuba mwiza. Ni iby'agaciro rero, ni umusanzu nawe mwiza yatanze, kandi n'abamukomokaho bakomeza kuba muri uwo mujyo, kuko niba wibarutse ukibaruka umwana nawe akaba nyampinga w'u Rwanda, ni ishema, ni ishema, ni ukugaragaza ko nawe warereye igihugu kandi neza. Ubwo rero ni urwo rugendo rwe narwe turumushimire, rurimo urwo gukunda igihugu, kwitanga, guharanira ko umutekano w'Abanyarwanda ugomba kuba mwiza, hanyuma akaba anabaye nanone n'umubyeyi kandi mwiza wareze neza, akarera umukobwa waje no kuvamo nyampinga w'u Rwanda. Urumva ko ari ubwo buryo bwose bw'Abanyarwanda mu mibereho yose dusangiye, umuntu hari ibikorwa akora ukabona ko byabaye byiza. Ni urugendo rero nawe rwamubaye rwiza, rwamubereye rwiza, ashyiramo imbaraga zo gukunda igihugu, arakibyarira kandi akibyarira abagifitiye akamaro. Ni ukumushimira cyane, tutanarengeje ingoho ubutumwa bw'umukobwa we Miss Muheto wamwifurije kugira intangiriro nziza z'ikiruhuko cy'izabukuru. Ya, ngayo nguko rero. Ngira ngo ni umwe mu ba apolisi bahawe cyangwa se bahawe akaruhuko. Ni abapolisi 74 bahawe akaruhuko ku munsi w'ejo. Ubwo rero nawe arimo. Ngayo nguko, kwibyara gutera iki? Gutera ibyishimo. Gutera ababyeyi. Eh. Ngayo nguko rero, yamutatse kandi koko nibyo, yatubyariye nyampinga. So ngayo nguko. Ngira ngo natwe mu buryo bw'amashusho, niba nta kindi gisigaye, wenda twaba tukareba n'ukuntu abantu umunsi wa mugani ku wa gatatu ni Ladies Day, ukagira Mushyiremo akaririmbo akaziki. ureba basi gira ukuntu wivugurura. Hari ukuntu umuntu yivugurura ibyari byiza Biragoye. bigahita ibyari bibi bigahita biba byiza, atashaka agahita atari kugushima. Uravuze Shaka akaririmbo oya. Biragoye. Uravuze ngo Biragoye. ubundi ntabwo biba bimeze Gerageza neza. ukore umushyushyo. Ibiryo wabitetse kare, gerageza Ashyushye. ushyushye umushyushyo. Iyo Hari ukuntu ibiryo umushyushyo wongeramo nkumbuye utuvuta. kurya dodo. Birasaba ko mwebwe muhitamo ibyo Ndashaka mushaka. n'akahe karirimbo wifuza ko Vava yaguha cyangwa usabire, ariko mu byo wifuza, mu bushake, n'iki n'iki? Amitiremo turebe goût yiwe. Okay, Oya, sawa. wowe hitiremo. Iyo niyo Tuba- test, ya. Maze guhitamo inshuro Oya, nyinshi kandi nkawe nibyo muvuga nk'umuntu mba nkawe nabyumvise. nk'umuntu urumva nk'umuntu urumva nkawe nk'umuntu twebwe tuzi ko ku bintu byo guhitiramo Oya, abakobwa, uretse gato, muhitemo. uretse nkubwire, nk'umuntu tuzi ku Kandi bijyanye ubwo no guhitiramo nabikubwiye. abakobwa, tuzi iki twiza kuva muri za 80 Reka kugeza aya magingo aya ngaya, mwohereze sa nk'umuteramo. basi ibyo. Arinaniwe. Shaka indirimbo ya Dadju yitwa "Épouse moi". Sawa, sinkoroheje. Turi kwa gatatu, shimisha abacopines bari hanze, mwitemo, mwifate neza, muve kuri bavava. Ntabwo biragira n'iki- Tugende. Niko icyo mbaza. Washa, Miss wacu. Uretse gato, uretse gato. Miss wacu mwana mubonye? Uretse gato, nko mu minota 3. Miss wacu wamubonye? Anayumva. Ese mu by'ukuri abantu banyu iyo muri kumwe, muri kuganira, bababwira iki hanze y'akazi, ko muri bazima cyangwa mucumbagira? Njyewe bambwira ko rwose Kwiga garçon rya ngo ni de what? Amajyepfo ni amajyaruguru. Demi chance. Byose ni Bava, wowe bakubwira iki? Arakubona, ibintu bikagenda neza? Wapi. Igo. Yewe, ashaka kuzaherekeza Bava rimwe kuno dusohoka muri studio, agahita aterekamo agakweta, agahita anyanyagira rimwe, nzamwomeka atabizi. Maze se? Aya, ntabwo nzinjira aho agiye, ariko nzamwomeka. Nta kintu bitwaye. Bava rero ari abantu bazatungurana kandi mu buryo bwiza. Njye mufite icyizere. Icyizere ahubwo mwarakishi wari ikintu nababwiye ngo narakubwiye, oya, reka mbisimbuke, nzabivuga ejo niwongera kubivuga. Njye ndi kuvuga ko nkugirira icyizere ko uzadutungura kandi byiza. Ariko urakingirira ukanakica. Ntabwo nkica. Nzabikubwira ejo nukica. Kandi nzabikubwira, ni ukuri kw'Imana. Ariko buriya radiyo ni uko utabizi, radiyo icyo uvuze nk'uyu munota, icyo uvuze uyu munota. Okay, fine, reka tubikosore. Abantu bavava aba ari ukuganira, sibyo? Ntibakabyegereze roho. Cyizere rwose ni umuja muri sérieux. Reka nisomere hano iri tangazo, nibwirire abantu ko ubu ngubu kandi muzima. Miliyoni zigera kuri 2.5 wazitsindira ku biceri byawe 200 gusa, kandi ukaba wabikora gatatu mu cyumweru. Ayo mahirwe rero nta kuntu wayanganya, uyakerenje byaba ari ikindi kibazo. Ubu turashaka ubushobozi n'ubuzima, kandi byose biva mu gukora no kubona amafaranga. Ubu kuri Play Gorilla Games ushobora gusimbukira ahanditse "jackpot", ugahitamo "collect 5", hanyuma ugasesengura imikino itanu baguhitiyemo, ukavuga ibitekerezo byawe uko iza kuza kurangira, uko ubyumva. Hanyuma ukarambikaho bya biceri 200 nakubwiye, ukaza kuza gutegereza amahirwe yawe. Ayo mafaranga ntabwo yaba apfuye ubusa, kubera ko kuri bya biceri 200 birashoboka ko amahirwe yagusekera, ugatsindira za miliyoni zigera kuri 25. Ayo mafaranga si menshi, 200.